kibazo cyayago rero nge ntago natuma nkomeza nyine kugira ngo abantu bakomeze babeshye cyangwa se haza amagambo menshi agiye atandukanye bitiranye ibintu yago ibi bintu harimo ni plank iyi ni plank yateguye tudaciye ku ruhande ahubwo iyi plank ayitegura yakoresheje abantu kugira ngo bavuge uyu ugiye kuri no Twitter ya yago ngira ngo ubonaho ubonaho link z'ibiganiro nayo nabirebye ejo bundi ariko kerekana imba yabisibye hari ikiganiro cya Riderman link y'ikiganiro cya Riderman na link y'ikiganiro cya Riderman kiri he hengi Riderman na Bulldog iyi link iyo ikanzeho ngira ngo nababuze link za yago mujye kuri Twitter account ye cyano yagarutse ikiganiro nyikanze ndakibona yagarutse yitwa Mr. Give Away yeah Mr. Give Away breaking news cyano ngiyi yitwa Mr. Give Away breaking news wayibonye ya turafata na screenshot ngiyi ya Mr. Give Away singiwe se biganiro bya yago singiwe hago ikiri yago TV show hago ikiri yago TV show cano yagarutse breaking news cano yago yagarutse ngiyi Mr. Give Away namahirwe ngize kuba ngiye kuri Twitter nkakanda kuri link nakanda kuri link nkahita mbona yuko cano ya yago yagarutse izingizi rero ni strategy yago agenda akoresha ubu ngubu nimba yayigaruye agiye kuvuga yuko koko bari bayimwibye kuko abantu bose bari bayamuteze imitego bavuga yuko ngo agiye kugaruka avuga ngo ya ngo bayigaruye ngo ngashe gusobanura ngo ibyabaye none ayigaruye mu yandi mazina kugira ngo tujye kuyishakisha ariko amakuru ahari amakuru yari ahari amakuru yari ahari nuko cano yagunguye yigwatirije aya niyo makuru yari ahari ahubwo noneho agashaka oya yarayigwatirije hari ingingo yagize ikibazo Chris z'amafaranga sibyo Dabiju ngo niwo muntu wamwishyuriraga ibintu byose yayigwatirije so akaba yarayihishe yarayihayidinze ibyo twababwiraga yarayihayidinze kugira ngo abanze ateze saga abantu bavuga ngo bayimwibye none nigaruka ku murongo avuga ati ntimurebe ko bayitwaye ntimurebe ko bayitwaye ari byo navugaga ngo yago yarabakoresheje yabakoresheje muri pranka ye he's smart the nigga very very smart ngira ngo uyu nguyu witwa Decat niwe waje arahubuka amaze kubona ko cano yago yagiye arahubuka yaraje aramutuka koko ubwa mbere yaraje aravuga ngo Puskat Puskat wambe sirewe ubutaha uzakine na Didi ubwo nyine ni iki nyiki mikoro yawe don't pray your father babalao iyimbwa umusega can't be responsible of his own action gusa ikaza guhagira ku bantu niga yo act zo kwiriza wigira victim ahantu hose abantu barakurambiye pe sorry nukuri that shit ain't working anymore aha ngayo ngira aramutuka aravuga ngo wajyanye na maraya yawe Dabiju muri Naija umusaba ko kugurira inda ebyiri to satisfy your new acquired addiction threesome arabigukorera why kuko ari igicucu maybe she was drunk in love aha inda wateye ZB ukamwihakana tubivuge none se abanyarwanda ntibabibonaga ese yari yamubwiye ko ari mubyara we yari yamubwiye ko ari mubyara we ariko noneho ngo ababyara bakabyarana
nehagaga ko mama akoze ko platine yarenganye mana yaraho uyewe yarababusha ndumva mbabaye cyane tekereza umugabo nka platine ari naho umugore yaje kuvuga ati uyu mukozi ngomba kumwirukana uko byagenda kose natava muri urugo nanye ndaruvamo platine umukozi we babanye akiri umusore akiri umusore ari yari nigaye ari umuntu afata nka petit frère wiwe ya umukozi niwe waje kuvuga ngo platine rwose ntago nakubeshya uyu mugore wawe yugiye ararana namubyara we uwo yita mubyara ariko ku makuru n'ubundi urumva dukuye mu nda y'isi ni mubyara we n'ubundi ubwo rero icyaje kubaho ari byo nababwiraga ise uriya mukobwa Olivia ise Olivia yahamagaye umukobwa aramubwira ati nta iwacu wahemutse gutyo platini ni umukwe wanjye mwiza platini n'umugabo ntacyo yatwimye ntacyo yakwimye yaragukoye yagukoreye ubukwe bwiza ahubwo amukobwa waramunanishye ikintu cyitwa inzu kimurekere gisiba mutwe wawe kuko ngira ngo Olivia yari yasaze yasizo yavuga yuko uko byagenda kose iyi nzu bagomba kuyigabana cyane yari yamaramaje yavuze ati ntibishoboka Olivia ngira ngo murasanzwe mubizi yuko Clément umugabo wubashwe cyane ndetse umugabo ufite ibitekerezo byiza ufite inama nziza ndetse na Tom Cruise namusize na abagabo kabisa bakugira inama ukayumva ariko uyu Olivia yarabananiye mu nama babakoresheje nk'imiryango baravuga ati reka dushaka uburyo iki kibazo twagikemura Olivia ukagenda unyuzwe na Platini akagenda anyuzwe Olivia yarabatsembeye ababwira yuko agomba guhabwa miliyoni 35 bitaba ibyo nta kintu bagomba kuvugana aravuga ati un point entre aho ngaho ntacyo tuburana uru rugo narugiyemo kandi ibirimo byose mbifite uburenganzira nubwo umwana nabyaye atari wa platini ariko amategeko ni amategeko tubasuhuze kandi tubaye ikaze abakunze ibiganiro byacu aho muherereye hose abari mu gihugu mu Rwanda se n'abari hanze yacyo hari abameze neza dukomeze tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza nk'uko turi mu bihe byo kwibohora ndetse n'abameze nabi hari igihe uburwaye uri mu bihe bitandukanye tukwifurize kwihangana ya niko isi imera ubuzima ni gatebe gatoki ups and down ya ngira ngo uyu munsi rero turahageze tuje kuvuga ingingo nyinshi zitandukanye nk'uko mubizi hari ikibazo kimaze iminsi ariko ngira ngo mbabwire ko kuri kamera hari Joshua yemeze bite se ni sawa biracamo cyane wabonye se ejo umunsi wo kwibihura waragenze ute byari sawa cyane nabonye baratanze amazi na ji ndetse na biscuit byari ibintu byiza cyane ngira ngo abantu bageze bagiye kwizihiza umunsi wo kwibohora kuri stade bararyohewe cyane akarasisi karyoshye kabereye ijisho ngira ngo hari ifoto ahangaha yamaze kujya hanze ifoto ishimishije cyane ni ifoto ishimishije y'aba ofisiye ngira ngo turaza kuyibereka umuntu wayifashe rwose coup de chapeau
iyi foto kabisa iraryoshye imeze neza ngira ngo abaza gukurikira iki kiganiro baraza kuyibona ya ngira ngo muraza kugira icyo muyivugaho kabisa urabona ko ingabo z'u Rwanda zirahamye kandi ziri smart tuzishimire cyane kuba tunakora gutya nta kibazo gihari ngira ngo n'umutekano wacu baba barinze kandi ibintu bikagenda neza natwe tugakora akazi kacu ko guteza igihugu imbere Joshua wayibonye yuko se yago chano bayitwaye Niko nge numwe kabisa ni théâtre ara nari nzi butare bitaga kuri théâtre de Verdire Niko théâtre uyu musore ahoramo ngira ngo n'icyo kibazo tugiye kuzamukiraho ndetse tunavuge kuri iki kibazo cya Platini Platini watandukanye n'umugore we nyuma yaho inyarwanda ya n'igihe byanditse inkuru akaza abivuguruza akabivuguruza cye kuri Instagram account ye ariko hakaba haragiye hanze kopi z'urubanza rwe n'umugore we Platini ngira ngo ibintu by'urukundo ntago byigeze bimuhira Imana ishaka kuguha byose ikaguha byose byose ukeneye mu buzima ariko ikakwima ikintu kimwe bijya bibaho kabisa kuko Platini guhera mu bakobwa bose bagiye bakundana ntago byamuhiriye ntago yigeze bigeramo umugisha byari ibintu yabaye mu bihe bimubabaza abagore bagakina n'umutima we birababaje cyane ngira ngo kuri kopi y'urubanza twabashije kubona ndagira ngo banze nifashishe imashini ahangaha mbasomereho gatoya iz'urubanza zagiye hanze zigaragaza ko Platini yatanze ikirego mu rukiko rw'ibanze rwa Nyamata kuwa 11 mutarama 2024 cyakirwa kuwa 15 mutarama 2024 ahangaha murabona yuko nta n'iminsi itanu byamaze kugira ngo iki kirego cya Platini cyakirwe urukiko rw'ibanze rwa Nyamata nirwo rufite ububasha bwo kuburanisha uru rubanza hashingiwe ku ngingo ya 219 y'itegeko nomero 32 akarongo 2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 8 2016 rigenga abantu n'umuryango kuko nemeye Platini na Ingabire baheruka babivuze ko batakibana kubana mu kagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama akarere ka Bugesera kandi ni muri resort y'urukiko rw'ibanze rwa Nyamata mu rubanza Platini yavuze ko kuwa gatandatu werurwe 2021 habaye amasezerano yishingirwa hagati ya na Ingabire Olivia kandi ayo masezerano yabereye imbere y'umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali yavuze